Kugira ngo ngomeze. Aho kugira ngo ubane na mukaso wawe na mukanyoko, kukubwiza ukuri. Eh? Dore nuko bigenda, ndakwemera umugore. Mana yanjye, umva nkubwire we. Tuzibagirwa imibabaro yose, tuzibera mu munezero. Ntukaze wanyibyimbijeho muze wigize intare, urangira ute? Urankubita. Ngo kera nyiri umwana natarutse etaje floor eshatu ngwa hasi, ariko bitewe n'ukuntu nari umwana cyane sinibuka niba narapfuye cyangwa nara. Iyo uba waranapfuye. Kata zose zibamo ndazizi, so ndeka nkora ibyo nzi, nawe ukora ibyo uzi. Umwana wundi abishya inkunda. Uvuze? Umwana wundi abishya inkunda. Niba ukeneye umwana muri iyi nzu, tubyara umwana. Ko mama yamfatiranye pe, njye nishakira wowe kandi bikomeza gufunga umutwe. Mama, nta muntu uhari, ni njye nawe. Mana yanjye, njye narabyumvishe ndumirwa. Mbwira ukuntu usigaye urongora umwana na nyina. Icya kabiri, umugabo ushaka kunkubita nabana nawe gute? Ejo bundi ko yananyica. Inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira. Ariko izo ndayo nshinja hariyo mfatanye nayo. Ndabica mwembi.